Justin Bieber ari kuri stage ari kuririmba umuhanzi nje ndi bawusa ndamurinzi Justin Bieber agiye kuririmba ariko uretse ntabwo waba Justin Bieber ariko nyakise kuki uri mugufi imana wowe ntabwo kuki ukiri mugufi imana kuri muremure baguhemba nk'uko kwezi What's up? Musamariya Nyaxo ndabasuhuje kandi ndizera ko turi bugiye ibihe byiza hasi abo hejuru mwese ndabasuhuje umeze neza ibi ni ibiki banyarwanda abantu baruzuye akumiro ni korosi rya rwanda baruzuye abashariye uyu mugabo ndabona asa nk'ukuze ushobora kuziranye na mama mubwire kandi ndi gukorera huzuye muri telefone bose abantu ku kibero bwa mbere mageze Karongi ni ubwa mbere mageze ariko nahishimiye murakoze cyane mwanyakiriye neza njye naho twazanye nabyishimiye abahungu abakobwa beza nabyishimiye hano hari abakobwa beza ariko wa mukobwa uranga reka nkugire inama niba uri umukobwa ukabuca ku bahungu bane bari kuganira ukabaca uri kugenda warenga agahindukira bane bose uri mwiza wajya no muri misi rwanda icyo ni kimwe niba uri umukobwa abahungu bane bari kuganira hagahindukiramo batatu ukeneye inyongera ndavuga amavuta y'abazungu niba uri umukobwa ukawuca ku bahungu bane bari kuganira agahindukira babiri hindura ingendo hindura ingendo niba uri umukobwa ukawuca ku bahungu bane bari kuganira hagahindukira umwe hindura imyenda niba uri umukobwa ukawuca ku bahungu uko ari bane bose ntihagire uhindukira mu gihe urenze we John sanga abagabo bagenzi bawe ku ishansi abakobwa beza cyangwa bibwira ko ari beza mbagira inama murakoze cyane twakunze hano ku kibuye twagiye dutembera ubwato badutembereje n'ahandi hose n'ahasigaye hose tuzabasura turacyahari nakunze abahungu ba hano cyane abahungu menya akazi kaboneka hano cyane ari ababawuzi tukinjira mu mujyi abantu babonye benshi ni ababawuzi buriya ababawuzi ni abantu bagira akazi gakomeye cyane abantu barinda abandi ariko bakagakomeza cyane bitewe n'ahantu bari ababawusa bo muri afurika cyangwa mu rwanda batandukanye n'ababawusa bo hanze umubawusa wo hanze tuvuga ni urugero iyo umuhanzi ari kuririmba amurinze afite uko yitwa fata ni urugero Justin Bieber ari kuri stage ari kuririmba umuhanzi nje ndi bawusa ndamurinze Justin Bieber agiye kuririmba ariko uretse ntabwo waba Justin Bieber ariko nyakise kuki uri mugufi imana wowe ntabwo kuki ukiri mugufi imana kuri muremure baguhemba nk'uko kwezi mwana ureshya nk'iso gisi kwezi ufata angahe mwana ipfura ngenda ureshya nk'iso gisi urabona ureshya nk'iso gisi wowe utareshya nka ryo wanyereka amafaranga ibihumbi bitanu saka banaye we tuvuge Justin Bieber kuririmba nge ndi umuhanzi nge ndi umubawusa ndamurinze uyu ni umuhanzi wo hanze umufana avuye ku ruhande aje gukora iki aje kumwaka orutogarafi aje kumwaka orutogarafi mu gihe aje kuririmba ndabanza mwerekeza urayituza kumwaka orutogarafi ageze kuri stage agenda yegezayo abantu mu gihe
umanda giye kuririmba eh akahita haza umufana giye kuri autograph oh nacyose oh akahita musinyira autograph bikarangira mu Rwanda uyu ni umuhanzi agiye kuririmba yende pause atangira kwegeza abantu umuhanzi atarangaza umuntu akaza kumusaba autograph umufana akaza kumusaba autograph Wasubije abakobwa we cyangwa uri muri babandi baca kubagabo banini bahinduke bishanti utasubiza bagiye ku ishanti buriya mu kazi ukaza abakobwa bakora bahura n'ibibazo byinshi cyane bituma bajya mu tuzi tutababereye akambere akazi ubu serifeye ntabwo mvuze ko ari akazi kabi ariko ni akazi kagoye kurusha uko wakora akazi k'ububawusa amaze kubera hariya wanabikomerekeraho ariko hagati abo babawusa baribagira hari n'ikindi kintu bagira urabona abahanzi iyo bari kuririmba bafite ukuntu bagatanga impano mu mafaranga bagenda batanga impano mu mafaranga abahanzi bo hanze rero batandukanye n'abahanzi bo mu Rwanda uburyo barindwa batangamo n'ibintu byabo ababawusa nibo bafata ibintu byinshi reka mbahurukeho uyu ni umuhanzi ari kuririmba arishimye ahise atanga ikode rye sasa bawusa wo hanze atandukanye n'uwo mu Rwanda tuhagiye uwo hanze ari kuririmba agiye gutanga ishati yewe itagureye uri mu hanze ese ndakusaba iki ishati ajya kuri gikoto mu hanze turayigarura uri gisa ari kuririmba agiye yishimye agiye kudatanga ishati twagiye akuyumisha uremusi koko hano ubuze kwitwara nk'abanza ikintu rero mvuga ako nyaxo kucyumva mwana wa tujya bro nakubwiye wabimboreye aha ngaho wo guhanirira tujya bro uyu musani ndakugurira irindazi rya denjika nibyo ku kigo yari kiri rya denjika
Denjiga. Hey. Okay. Wewe anzo tukwani tukore bravi. Tukore bravi. Oje kuteri shot. Tera tera. Tera wake. Next time I know where to send you. Then I'm ahead of the bro. Kara. Just a little bit of a show, come on, you got. You shot the idea, man. Then I'm ahead of the pop. I'm not going to show you when I was a performance. Run you shoot. That's why I'm running. You should run you shoot. You shot the other man. Yeah, wait. Where you go, some guy? Where you go, some guy? I'm going to enter into this. I'm going to go. You tell me, hey, you. You tell me, you. You tell me, you. You tell me, you. You check me, you. You tell me, you. You tell me, Kaviri, we need just a general of Quita, of an issue yet, Quaja, Kaviri, Katatu, Kaviri, Yala, Bamuki, Zanya shot is eaten. Jenna Jeter, Akonaxa, you shot in the Akon. He was a good idea. I don't know Musurabo, you're actually a Mongumay, I don't know Musurabo. Isn't that now Musurajani? Yes, isn't that Jim Marokaman? You shot Peter. Nyaxo, walaji. Ishati tujye kwita ngari kiragaruka. Twagiye twakomeje abantu biru bavuye. Oye! Wewe twasinze kimwe. Binune ishati wakora ibintu, kora ibintu ndukubwira bwa. Kora ndukubwira. Uyu ni umusanyi wanje. Yishimye abafana amunesha agiye kuba imano. Twagiye. Watch it, Shema. What did I be telling you? MC, gent. Look at that. About nobody, I'm pitching up. You get it. Ujiye? Urumusani wahanze. Waririmbye abafana bishimye. Eh, benshi bakushimisha. Ugiye kuba imana. Twagiye. Iyi match ya Sunday nguru. Gent boys, gent. Iye, twagiye. Iye shati yo kanyamuga.